Umva se, noneho umukecuru baramureka arinjira, ajya kubonana na manager. Nuko manager ahita amubaza ati: "Mukecuru, tugufashe iki?" Umukecuru ati: "Jye narinje kubitsa." Manager ati: "Urabitsa angahe?" Umukecuru ati: "Ni 200,000 by'amadolari." Manager ati: "Eh?" Ati: "Ubwo se ayo mafaranga, ayo madolari ko ari menshi, yakurahe, mukecuru?" Umukecuru ati: "Ntayo ntsindira jyewe ntategeye n'abantu." Manager ati: "Se ubwo wateza ibiki bituma ugira amadolari angana atyo?" Umukecuru ati: "Nk'ubu," ati, "urugero, nshobora kukubwira ko kamere muntu yawe ari ibyondo, warangiza ukabihakana. Icyo gihe rero iyo dushyizeho amafaranga nyine, utsinze niwe uyatwara." Manager ati: "Simbyumva." Ati: "None se ubwo kuba utegeye ibintu bidashoboka, utsinda gute, mukecuru?" Umukecuru ati: "Nawe urabihakana se? Tuyashyireho urebe." Manager ati: "Ibyo bintu ntabwo byumvikana." Ku mutima atareka aya mafaranga ndayariye tu, ati: "Aya madolari ndayariye tu." Manager atazuyaje ahita avuga ati: "Tuyashyireho." Aha ubwo babemeranyije ko bagiye gushyiraho 20,000 by'amadolari nyine, kubera ko manager we yahakanaga ko kamere muntu ye atari ibyondo. Ubwo birangiye, umukecuru aramubwira ati: "Ubwo rero ejo ugomba kuzana umuhamya wawe, nanjye nkazana uwanjye, noneho nkakwereka ukuntu kamere muntu yawe ari ibyondo." Ntajya batangira no kugiramo akobamo, ariko aravuga ati: "Titi ndabyizeye tu, kamere muntu yanjye ntabwo ari ibyondo." Aha ubwo ngubwo bemeranywa ko bazahura ejo, bose barataha. Ariko noneho anajya akajya yibeta, agakoraho ngo yumve ko ari ibyondo, akumva ibintu ni sawa. Hashira akanya akibeta, akongera agakoraho, akumva ko ibintu ari sawa. Aha ubwo rero buba burakeye, ya saha iragera, bahurira hamwe basezeranye. Aha birangije, umukecuru aramubaza ati: "Se," ati, "nizere ko utisubiye?" Birangije, manager kubera ko noneho yakomeje akoraho yumva ko kamere muntu ye ikiri sawa, ati baravuga ati: "Ahubwo gira vuba winyereza ku kazi ahubwo." Aha umukecuru ati: "Ngaho kuramo." Manager atazuyaje ejo fungura lisani, shyira kamere muntu hanze. Ati: "Reba se." Ati: "Ngaho murebe se." Umukecuru ati: "Ngaho," ati: "Reka nze nkwereke." Umukecuru araza, arayifata, arayigaragura, yigiza hirya, yigiza hino, yegura, azamura, amanura, yamaye nka data. None ariko ko ari kwigaragura, wa mugabo bazanye na wa mukecuru atangira kwisihinga ye, yigasamura aho ngaho mu nzu, ati: "Ntabwo bishoboka, ntabwo bishoboka, ntabwo bishoboka." Ubwo ngubwo hagati aho manager aramubaza: "Ese uriya mugabo mwazanye ke kwisihinga bimeze bite?" Umukecuru ati: "Buriya rero ntubone yisinga kuriya, buriya babajwe n'100,000 by'amadolari muriye, kubera ko yari ari guhakana ko ntakora kuri kamere muntu yawe, none dore murabona ndi kuyikorakora." Yewe yewe yewe, none abari aho bose barumirwa, barumirwa. Ubwo ngubwo birangije, yafashe bya 100,000 by'amadolari, akuraho 20,000, abiha manager nyine, kubera ko bari basanze kamere muntu ye atari ibyondo. Ubwo abari aho bose baravuga bati: "Si umukecuru ni akamaramaza." Yewe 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 yewe, ubwo nyine birangije baragenda, baragenda bumiwe bose, umukecuru yabumije. Ubwo rero birangije aravuga ati: "Ngewe amafaranga yanjye rero ni ukunyabona, ntimuzagire ngo hari ahandi ava." Ati: "Ahubwo ajya kumbikira n'80,000 by'idolari." Yabaye nka data. Nawe rero ushobora gupinga ngo nuko ari mushya, utazi uko azabigenza sha, don't joke. Yego yego.